Ikaze, ndi umugaragu w'ibyegeranyo n'amakuru Pero, ngiye kubagezaho amakuru akurikira y'umusitari bita Yvanny Mpano. Yvanny Mpano uyu munota akaba asohoye indirimbo bita Umuhigi. Yvanny Mpano akaba afite abantu bamukurikirana cyangwa aba subscribe 77,800. Yvanny Mpano akaba amaze kugeza ku rubuga nka YouTube video 79. Yvanny Mpano amaze kurebwa na miliyoni 8, na miliyoni 8 nizo zimaze kumureba, abo nibo bantu bose bamaze kumureba. Yvanny Mpano akaba afite imbuga nkoranyambaga akoresha, hazaho Apple Music, Spotify, hakazaho New Talent, hakazamo Facebook, Twitter, IG na Instagram. Iyi ndirimbo ikaba imaze hafi amasaha 3. Mba nda update, mbona kwakira abantu mwese mugeze kuri uyu muyoboro, mukore subscribe mutamera nka cya kinyoni cyagiye kitavuze bita igishwi. Niwabura icyo utanga, like, comment na share. Yvanny Mpano akaba yaratangiye gukoresha urubuga nka YouTube ku itariki 12 z'ukwa 11 2018, nibwo yatangiye gukoresha urubuga nka YouTube. Nkomeje gushimira abafana ba Yvanny Mpano, Nyagasani nabaha umugisha utagabanyije cyane. Iyi ndirimbo nk'abafana be mwahagera mukayireba, ntabwo iri guca ibintu birenze ariko iri kurebwa ku kigero iriho. Okay, abakunzi be, bye bye, ndabakunda cyane.